umwe wenda umwaka wa mbere ngubu ngubu utomboye Pyramide, kugira ngo iyikoremo biragoye, ariko nibura hari abakinnyi iri kugendera. Ku mwaka wa kabiri Erega izongeramo ba Protege. bakinnyi bari hejuru. N'ubutaha izongera itombore Pyramide cyangwa se indi nka Pyramide. Yego, nibyo ndi kuvuga nyine. Niyo mpamvu igomba kugenda ibyubaka umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 3, ba bakinnyi umwaka ukurikiye ikongera bari hejuru y'abo yari isanzwe ifite. Ari nabyo ikoze uyu mwaka. Ifasha abeza bari bahari cyangwa se bigaragaje, ibongeraho abandi beza. Abanyarwanda beza bari bafite ntibagerageza kubahamana igitekerezo cyiza. Bagiye guhangana, buriya ntawe uvumira itararenga, maybe ko k'igitangaza cyaba bakayikuramo. Birashoboka, ariko ni maybe. Perhaps. Bya bintu byo mu mupira. Ni ukuvuga ngo uburyo ibintu hano biba bimeze, ntago naza hano ngo uvuge ngo APR izakuramo Pyramide. Waba ugiye Ariko kubesha naza hano Abanyarwanda. nkavuga ngo Pyramide izakuramo APR. Uzi impamvu? Unambaje ngo kubera iki kandi umukino utaraba, nshobora kukubwira ngo mu mikino iheruka itatu ikipe ya Pyramide yakuyemo ikipe ya APR. Iyo ngiyo si proof? Kandi nujya kureba n'abakinnyi. Ariko nkavuga ngo kuko umukino utaraba, bishobora kuba APR ikaba yakitwara neza. Niyo nkuru yaba ibaye muri uwo mukino. Ariko isi yose ndetse na Afurika, nkeka ko iyo nkuru yakandikwa, biganatuma ikipe ya APR itinyika. Ubwo ni ukuvuga ngo confiance kugira ngo yayirukanke cyangwa se igire hejuru, uburyo ukuramo ikigugu. APR iramutse ikuyemo Pyramide, nkeka ko byanga byakunda na CAF defending champion n'ibindi byose, ubona ko hari ukuntu ibintu byaba bitangira no guhindura indi sura. Ni ikintu gishoboka ariko kigoranye cyane, bisaba kugira ngo ikipe ya APR yitegure kurusha uko wari usanzwe yitegura, nimba ishaka kujya guhangana koko. Yego, ishaka guhangana igomba kuba yabitegura ko mu buryo bwa kabiri, nk'uko navuze, buri aribwo preparation, kuko kumbwira ngo mu buryo bw'abakinnyi beza, ntabwo APR abakinnyi ifite nona ntabwo ari beza, yewe ntabwo ari beza ku kigero, nta nubwo ndibuze kugereranya, si beza ugereranyije n'aba Pyramide. Aba Pyramide ni beza kurushaho. Aho turemeranya Twabonye cyane. APR igerageza kuzana abakinnyi bakomeye n'abatoza. Reka ahubwo turebe ngo umutoza ufite akazi gakomeye ko kuza kutwemeza ko hari icyo wakora. Pyramide kuba gukoramo si inkuru, ahubwo kugukuramo yagukuyemo ite? Iyo niyo nkuru. Burya igukuyemo 1-0 cyangwa se ikagukuramo wenda kuri penalty cyangwa se away goal, nk'uko wenda muri Afurika bikibara, burya nta nkuru. Ariko si gukuyemo gutsinze 6, ukeka ko bitari buze kuba inkuru? Iyo niyo nkuru. Niyo nkuru navuga ko Yego, no kuba yagukuramo byo, reka tuvuge ko bishoboka. Cyane. Ariko si Birashoboka igukuyemo cyane. gute? Igukuyemo Igukuyemo ubuhe gute? buryo? Byagenze Witeguye bite gute? kugira ukuremo? Wakinnye gute? Abakinnyi Wakinnye wazanye gute? bese bari bakwiranye n'uko Ese yakurushije? wabishakaga? Yego. Yakurushije navuga ngo nk'uko wakifatira akantu kagakubita mwahanganye nk'umwaka ushize. I'm telling you, ntabwo wigeze mblaminga ikipe ya APR uburyo yitwaye. Oya, nta Gukuramo ikipe ya Azam, n'ubundi umuntu yabonaga ko byibuze ikuri hejuru. Wamara kuyikuramo ugahura na Pyramide, n'ubundi yari yaragusezereye n'ubundi muri icyo cyiciro umwaka wari ushize, warangiza mu Rwanda ukagira uko witwara. Mu Rwanda baranganyije. Ukanganya, wajya hanze yitera 3-1. Ugashyiramo Yanabanje byuzuye igitego. gufungura igitego, yanabanje gufungura Yamaze no amazamu. gufungura amazamu. Burya icyo gihe Ni ntabwo iterambere ikipe bitandukanye na igomba saison yari ishize. Yego. Ubu ngubu noneho nari ngeze ahantu kuvuga ngo nimba utatombeye Pyramide, byibuze indi kipe imaze gutombora iyindi itari Pyramide, kuko Pyramide rega impamvu turi kuvuga gutya ni abantu baziranye. Rega kuri abantu bagiye guhura ku nshuro ya gatatu baba baziranye. Urayizi nayo irakusa. Ibyo kuvuga wenda ngo ngo ni ikipe nshya iri buze kwiga, ngo tugiye guhura n'ikipe yo mu Rwanda, uvuga ngo irakuzi nawe urayizi. Yewe, ikirere cyo mu Rwanda yanakizi ko si rimwe si kabiri kijeho. Bivuze ngo ugomba kwitonda, utomboye ikipe ikuzi nawe uzi, ariko no kuba munaziranye ifite n'akandi kantu ko irakurusha qualité. Irakurusha n'ubushongore n'ubukaka, ko nawe uri umusifuzi uri mu kibuga hagati, uri i Cairo mu Misiri, byanga byakunda hari uwo ufavoriza, kuko hari ukuntu uza mu mutwe wishyizemo ngo runaka bimeze gutya, bimeze bitya, urumva? Ni akazi gakomeye rero kuri ikipe y'ingabo z'igihugu. Ni akazi gakomeye cyane, kuko nayo ni imwe mu makipe twavuga ko yubatse, urebye abakinnyi yaguze. Yariyubatse, ariko Yabaguze ku yakiyubaka rwego. yareka, nkeka ko ubu ngubu. Nayo nyine ku rwego rw'uburyo yiyubatsemo nka ekipe ishaka kuba institution ikomeye hano ku mugabane wa Afurika, ariko ntabwo ari ibintu bigomba kwizana biramipanga ku kanya. Ni ukubitegura mu bakinnyi yubatse, ikareba ko hari icyo bashobora kuyiha nk'uko yabyifuze, noneho bo bakazagenda bongeramo umukinnyi par rapport y'uko bari kubona Oya, ikipe ya APR. Nkeka ko pre-season yabo nibwo igiye gutangira, sibyo? Yego. Ntabwo uruze kumbwira ngo kuba ngo APR yakinnye ngo na Gorilla, ngo ikina na Gasogi, ngo uyu munsi ngo irakina na Bugesera. Nkeka ko ni pre-season, ariko pre-season ya APR nyayo ndatangiye kubona kuri Power Dynamos, urumva? Yego. Mbega kuri ayo makipe asa nkaho Yitwa ko byibuze akomeye. Yaguchallenginga cyangwa se yagira ikintu agutoza ku buryo wajya guhura n'ikipe runaka umaze kugira urwego ugeraho. Niyo mpamvu nawe uza kuvuga ngo pre-season byemeze bityo, kuko ngiye mbara ko pre-season kuri bo igiye gutangira. Kuko ntago wambwira Ntabwo wambwira ubundi ushaka gukora pre-season kugira ngo utegure tombora ari ikipe tombora ya byari bimeze gute? APR Football Club. Ese bafite ubwoba? Hari uwo duhuye Nyabugogo mu kanya arambwira ati ntabwo, yambwiye ati njye ikipe ubu ngubu ku isi njye mbona twahangana n'ikipe ya Chelsea. Ni umufana w'ikipe ya APR. Nabaze nta bwoba ufite? Arambwira ati nta bwoba mfite ngewe. Bahamagare kuri 0785318924, 0785318924. Ese za système zawe ntizize zikagira? Barahamagara abantu, ndumva bahari, bari benshi ku murongo wa telefone. Okay, use umuntu nayihangane ndamukubye numva uyu nguyu. Ikibazo ni uko za système.